Channel ni iyande? Imana y'uno cyanjye. Ni iyande iyi channel, man? Oscar, ntabwo nzi. Urambwira, ntabwo umbwira. Ni ukuri Deni, iyi channel ni iyande? Muraho. Muraho neza. Muraho. Kagatsa kuri kagacano kagira ca n'umunyarwanda musiye gukora ikiganiro kiri hot. Turi kumwe n'icyuki cyacu Oscar, nk'ibisanzwe, umukobwa mwiza muri Kigali, twashuwe benshi. Ahubwo we Ako kantu niko kabi. Reka tumusige. Tugutere make-up, ntabwo twakora ikiganiro nta make-up ufite. Nta make-up nshaka. Ako si Oscar, twari tuzi ko woroshye none. Njye nta make-up nshaka uyu munsi. Ko wisize akarabero, katugusiga aka Kubera ko lipstick. numvaga mbishaka. Mwakoze ibisize, urabona ko kadapika, ntacyo gatwaye. Ahubwo reka njye kuzizana, kuvuga ni ugutaruka, ndaje. Ntutinde ne Oscar. Deni, nta make-up nshaka. Si wagiye woroshye? Njye ntazo nshaka. Nese umuchéri wawe ntazagutegeka gukora make-up, uzajya umusuzugura? Ese uwo muchéri uzantegeka gukora make-up azaba ashandereye mu mutwe. Nzajya nzikora mbishaka, mu gihe nabishaka ntabwo nzazikora. Nese ko n'ugiye guhatana? Ko mbona nawe kubona foundation. Nawe amaso yawe sinzi aha rero. Ngo nta make-up nshaka. Urazisiga. Guys, reka nze mbatuburire, ngiye kubakorera akantu k'ubwenge, ntihagire uvuga. Ugomba kuzisiga. None se Oscar? Mwambaza iki? Naraduhitana nitumusiga. Nababwiye ngo nta make-up nshaka. Oscar, wetse tukagusiga. Ntazo nshaka, nako nababwiye. Ako Oscar, nawe ujya woroka. Nta foundation. Agira umura mari, nta make-up nshaka. Manu, uzi ko hari umeneye make-up? Manu, uzi ukuntu za Nababwiye ngo make-up? nta make-up Nko nshaka, gusubira ntazo foundation ubu nshaka. ntabwo imenetse. Ntazo nshaka. Sha Oscar, wari ibintu tokinisha. Manu, ibyo ukina ni Oscar, make-up zihenda, ntukazibone mu Zara ishashi. nkwereke, zara, ariko ubundi mubanze mumbwire n'ubundi ndanabaka, iyi channel ni iyande? Si ibyo birakureba. Njyewe wajya uhora usiga make-up buri munsi, buri munsi, buri Manu, munsi. uzi ko uri kumenera inuze? Nibishaka bimeneke, ntabwo mbyitayeho. Ese uri sérieux? Ntabwo mbyitayeho, man. Ese uri sérieux? Nawe urabona ndi gukina. Ah, Oscar, sha biradukinisha ako Oscar. Komeza unsekere, ubwize Shaka uko ndi kurakara kugusekera. byakubera. Umva nyine, reka nkubwize uko ubundi manze mumbwire, hagati yanyu channel ni iyande? Ese sigira ca n'umunyarwanda. Iraca n'umunyarwanda, sibyo? Ni ibiki? Ntabwo icya mbere buri munsi make-up, make-up, make-up. Mbese bitwaye iki? Ni Ninde ka gacano umemba, ninde kabo. umembera ibi make-up mu nzira? Mbese abantu si bakuri bakakwikundira? Abo bose bandeba bampike. Si wabonye umuchéri w'umurundi? Ubundi banze munambwire iyi make-up. Twese twatangiye guteza Ntarabona abantu. iyi nyiri iyi channel, nta nibwo ibintu biri busobanuke. Banze mumbwire. Bareka tugusige. Ivo, winyinisha, winyinisha. Biki? Ntabwo ndi gukina nawe. Uzi ko ari sérieux? Se kundi ko warakaye, ntabwo twe turi kuganira hano turi sérieux. Mubanze musubize Tumeze ikibazo ndi ko kubabaza. Kamera iri kudufata. Ntabwo bindeba, nta nubwo nyitayeho. Ntibashaka ko babifata cyangwa barorera. Uri kwangiza se mani no video yacu? Sha man, nta mwanya. Nishake, nishake. Muranyangiza. Mureke. Nishake, ntabwo muri kumva icyo ndi Mbese kubabaza. uri sérieux? Kandi murabona narakaye, ndimo Tugusige make-up. ndacyaseka, ndacyaseka, mu kanya ndakugomora. Urakubabaje. Seriously, ntabwo ndi gukina, man, byanyabyo, ntabwo ndi Sisika, ko wavuye iwanyu ukaza twumvikanye ibintu tugiye gukora, aka kanya duhindutse gute? Gukina. Nsize ubwenge ku gihe. Murambwira, ntabwo mumbwira. Ivo, wamubwiye. Se we wamubwiye, ntabwo ari wowe wabizanye. Njyewe. Kandi muri kubona ndi kwigira gutya, mukagira ngo ndi guseka. Muri sérieux na channel ya Yvonne. Ntabwo mushaka kumbwira, mbaho ndakora. Urabeshya amazi. Oscar, turi sérieux. Oscar, wajya ureka imikino nk'iyi, mani, usiko. Yakumenya, iyi channel ni iyande? Sha Oscar. Ni iyande? Ni ukuri no channel ya Nangize Yvonne. igishwi, mwirirwa munsiga. Wambabarira. Ah, Yvonne, reka imikino, vugisha ukuri, man. Ese si Deni, yawe, Urabona Oscar man. atarakaye. Ntabwo ndi gukina. Wavugisha Byaba- ubona. Oya! Oscar, Uritinda nawe. ubu imyaka yanjye Ndabahonda ngeze nyine. umuntu wo Ryama sha. Oscar rero nawe niba Utandukanye. umeze nk'ikigabo wifatiye abantu. Ryama aho ngaho. Ku myaka yanjye ngiye wandyamisha. Uburyo se birandeba? Mubanze musubize ikibazo. Nawe wasigaye, Oscar, reka Kandi Oscar, ndaguhura, reka nkubwire. ndaguhura, ntabwo ndi gukina. Ryama hasi. Gusa nawe rero niba ari uko Imana yakugize, yaguhaye ibibaraga, Ibyo nawe se biraga kureba? Ceceka cyangwa umbwire nyiri iyi channel. uhohotera abantu. Ryama hariya, Oscar, man. reba Ryama. ukuntu uri kutugira Ryama. nk'utwana tw'imyaka 2. Oscar, Oscar. Iyi channel ni iyande? Ni Iba ni iyande? Ni iyande iyo channel, ni iyande? Imana y'uno cyanjye. Ni iyande iyi channel, man? Oscar, ntabwo nzi. Urambwira, ntabwo umbwira. Ni ukuri Deni, iyi channel ni iyande? Umurundi. Ubwo tuko dufite. cy'amenyo. Siko ntabwo tuba twabyumvikanye mbere yo kuza. Kandi mbwira yicara hariya, mbwira ni yande. Ubundi ni wowe wanzanye n'ubundi ni Oya, wowe. Oscar, wowe. Ni wowe ndi buhonda umurundi se, ibyo ntabwo bindeba. Ubundi ugiye kuza tuba twakubwiye uko ibintu bimeze. Murambwira ngo nze dukine, ntabwo mumbwira igihe niba mwumva cyangwa mutamenya. Imana, basi turaguye. Mumuhamagara, yego. Telefone zazimye. Oscar, ikiganiro, Oscar, kadukora ikiganiro nikirangira turamuhamagara. Oscar we wagize Kandi ndaguhura nawe. Bagenzi bawe. Ibyo se birandeba? Iyo mikino mani ntabwo ari. Oscar. Murezi we. Oscar. Ceceka. Ntiwazizana Ntiwongere agakoni gatoya. Ntiwongere kumpamagara utaransubiza ikibazo ndi kukubaza. Mani, ibi bintu Agakora ntabwo ari ise ki? ibyanyabyo mani. Kandi ndabahura. Nese ubundi mu by'ukuri Ese kudukubita? ushaka iki? Ntakumenya nyiricana. Nese numumenya biragenda bite? Arampemba. Nese ntabwo twaguhaye 2. 2 se ni amafaranga? Oscar, ntabwo tugutegera. Unsize make-up kangahe? Mwana we, ni Yvonne uzizana. Ariko Beni, nawe rero ibintu byawe ndabirambiwe. Beni, urimo urangambana. Ako Yvonne, Oscar, ngiye basi reka mbyuke. Njye reka mbabwize ukuri, ni ukuri ko Imana, Yvonne arikundaga akabya. Isi ugira make up, njye wari wambona nzana Nese make up? ntabwo tuba twabyumvikanye. Ntabwo ameretse. Ibyo byose muri kumwe ntabwo ndi kubyumva, murimo muravuga ubusa. Mujye kunsakuriza muvuge ibyo ndi kubabaza. Ako sha Oscar, reba n'imbere y'Imana, reba Beni, abantu. twiruke. Mwiruka mujya? Oscar se wamusiga? Mwiruka mujya? Dukinisha Asuska, basi reka tubiganireho, reka tubiganire nk'abantu. Ngiye Nese kubakubita. Oscar, reka Oya. mbanze mubaze, abaye ari nkawe Muceceke. bakakuryamisha hasi n'imyaka ufite Imyaka si byo wabyihangana? ni ibiki? Imyaka bayishyira ku isahani bakayiha. Nese Ese undi Ubundi se uba utandukaniye n'abana birirwa wicara wipuraninga kwa kariya gacano kanyu k'ubugoryi, cano cano gira uzi cano ko bosi munyarwanda. nabyumva arakwirukana. Ntashake. Ubundi se urabona ngewe nyimutinya? Ese ubundi Oscar Ntabwo warakajwe n'iki? nyimuti narakajwe Warakajwe n'iki? n'iki? Narakajwe n'ubugoryi bwanyu, munsiga make-up za buri munsi mutamemba, munkoresha nk'igipupe. Yandi igipupe. Wagiye ureka. Kandi Beni, ubundi ntabwo nigeze guhura. Oscar, reka Ntabwo nigeze Dutabare. Ntabwo nigeze mbahura, niyo mpamvu muri kuvuga. Kandi ibi nabivunagura bakamvura. Oya. Mbahonagure njyewe. Ese wabaye iki? Ntabwo nyiri mu mikino yanyu. Waduteranyije. Beni, wabyemeye ko ari iyawe? Ni ukuri ko Imana ntacyo nungira niye bosi. Bose wawe ari Ubona Uri mu Burundi. Oscar, bosi. Ndaguhura. 078. Urabona ko muzandike muri mashini. Telefone irihe? Telefone irihe? Yizo ni yizo ni yizo. Nta telefone mfite. None mama wanjye kuko Oya, muhamagara. Mama wanjye ibesha agere hano nawe. Ubu wagize umuntu udutabara ko? Sha Oscar, ninde waduteranyije? N'imbere y'Imana ntabwo Oscar. Kandi ndabahura bya nyabyo, muri kubona nyiri gukina. Oscar watusha Imana. Kandi ndacyari gukina, wowe ndaguhura. Sha Oscar, Imana yaguhaye Ubundi imbaraga. wowe ntabwo ndagukubita. Oya. Wowe ntabwo ndagukubita. Oya, mama. Wowe ntabwo ndagukubita. Ivuna nawe ari niwe wanzanye we. Mama we. Aha, ubundi ishyano ry'umukobwa si byo cyane. Ese Beni, watse Kutazana cyo gikorwa cy'imbaraga umuntu Ibyo bintu uri kwivugisha nuko naraguhura. Kandi ndaguhura. Ndaguhura. Aha, ubundi wahise n'umukobwa twashobora. Ese wowe ntabwo ari Wowe iyawe? wazanye make up, ubundi iyo tutamusiga make up ubundi abadukubise. Ibyo muri kwivugisha ni ubugoryi. Usika basi kamumeke meze umwuka. Ivo, murangira ntabwo mumbwira. Oya sha Ivo. Yemaye nahereye kare mbabaza, mwanze kunsubiza kandi. Aha, njye Ivona, njye na mikino yawe na Ivona. Aha, Ivo, avugisha ukuri, mubiziranyeho. Si iyawe, no trouble. Mani, waretse ubugoryi, wavugishije ukuri. Urabona izi nkoni wowe, ariko urabona na mukobwa atabigize se? Kandi muri kugira ngo ndi gukina, mwabifashe nk'ibintu biri blague, ubundi nuko ntarabakubita. Ivo, vugisha ukuri, va mu mikino. Mani, mubwiza ukuri ino cano. Ivo, njye mbabarira, ubucuti bwanjye nawe two kubwangiriza aha ngaha. Vugisha ukuri ibintu birangira. Tuzakubwira ejo, Oscar. Njyewe bino bintu by'amacano narabizi. Wagize umuntu udutabara. Njye ntacyo nagira ngo Oscar mukubite. Ndabahura. Yemwe, mwabaye iki? Muri gupfa iki mwa bakobwa? Sha mama, njye reka nkubwire. Imana vayo. Abantu b'inkumi, abakobwa beza nk'amwe, muri iyi nduru ku musozi mu kirambagizwa, byagenze bite? Neza byose ntabwo ari Benita wazanye igitekerezo. Njyewe ariko mama, njyewe kakubwiye ko uno mukobwa ari ubwoko bubi. Niyo no mukobwa yarambwiye ngo afite ngo cano, ngo tujye tugenda ngo dukorane. Ibintu ndabyumva, ajya kugura ama makeup, ndamwihorera, akajya ahamagara uyu nguyu, sinzi aho yamuvanye. Uyu nguyu nyine ndamwakira kuko twamukoreshaga ikiganiro twese, akameza ibintu by'ibi makeup ngo tumusige, tukamusiga. Uyu munsi uyu nguyu yaje twabyumvikanyeho, urabizi ko tuba turi gukora ibiganiro hano. Ndakumva. Turavuga rero naze dukore, mu gihe nyine turimo turaganira tuba tuvuga ngo tujye kuzana makeup Beni, zo waretse kumutera. kungambanira gutyo, ntabwo ari wowe wazanye Ngiye kuzana ibitekerezo. makeup nyine ndazibura rata. Ndakumva. None mpamagaye uyu ngo naze anyereke ahantu ibi foundation yabishize, nje dusanga uno mukobwa yafashe inkoni, yarakaye ngo cano ni iyande, ngo ibiki, atangira Neze kudukubita. kubera icyo uvuze ngo ni iyanjye kandi mbizi neza ko atari iyanjye? None se wavugishije ubwo niba ufite boss ukorera noneho? None se ubu koko muri ako bwo gukubitirwa ku gasozi bingana gutya kweri? Ndetse wabibajije Oscar, umuntu ungana gutya aza Oscar, uri gukubita akaturambika abakobwa hasi beza kandi wumve ngo bakirambagiza isi yose ireba. Icyo nzi, kino video Ari ntabwo prank, abavandi, tuzayiha. ari prank man, mwihangane mwese. Si muzi ko mbakunda? Hano yari prank. Prank se Nagira ngo ku buryo mbasore. ufata Oya urubando sha, rungana ihangane gutya. chéri wanjye na Makeup Oscar, zanjye nkubise se amaguru Ari ariko prank, yari prank chéri. Mbabarira pe. Basabe imbabazi, abasabe imbabazi. Narira si bitumaze ngo ndebera wowe ari Dore. nkawe. Ndebera iki kintu. Oya, yari prank, abavandi. Wamujyana ku kagari gusa, ko ibi bintu biracyabaho. Ari nkawe umuntu akagukubita urubando rungana gutya ukumva umerewe. Sha man, mujye mukorera abantu prank Tumukorere iki? zirimo inkoni. Uburyo mwumva mwebwe yabakoreye ubugome akabababaza. Yari prank. Ibintu byose Byarangiye. byarangiriye aha ngaha, buri wese agacukwe n'undi agacukwe. Kandi yari gutebya, yari naguze ko prank ari Gutebya si biki man, imitebyo irimo inkoni urayizi? Nawe wafata ino nkoni akaguhura. Njyewe ndinze ngana gutya man. N'inka ntabwo zigikubitwa, nyina natunze inka yo kubitaga n'agashari byarambabaza. Uyu muntu tumufatire icyemezo. Kimeze. Tugufatire icyemezo. Shyira mu gaciro, ariko na Benita nawe ni umwana mubi. Njye sinakoze. Urambabaje muri ubu buzima. Nakoze iki se? Nese kugira ngo unyihakane unte mu mazi abira rugara. Yari prank, yari Y'amagara prank. atewe hejuru wese samaye. Asamaye se ntabwo Yakwiyeretse nyine. Twakubitanywe n'ubundi ntacyo biri buhindure, badukubise twese. Umva, ngenda nigenda. Dore, nuburetse uyu Reba muntu nka amufatire makeup icyemezo. zanjye wazimena. Ivana, wirakara, yari prank, yari prank. Makeup z'abandi nawe. Oya, yari prank. Ubwo rero nimba ari prank, uranyishyura makeup zanjye. Njyewe nje kureba icyabaye nk'umuturanyi. Cyangwa se Ikirenze buriya abandi ngende n'umuyobozi, ndi umunyesibo. Njyewe mbafashe iki ko mbona mwarenganye? Oya. Nyine kumenya ikintu mbafasha. Kuri YouTube haba ibintu dukora habamo prank. Ese prank man, ujye ushyira mu gaciro. Nyine reka tubyumvikaneho, ntabwo nari nabateguje cyangwa, ariko prank ntabwo None se Oscar, Ni surprise, ni gute ibi byabaye, bintu wowe byabaye. ubwawe mu mutwe wabyiyumvisha ngo ugiye kudukorera prank? None se prank nzani kuza kugutegura? Utaneguza se hano twese uwo dukorera si umuntu? Yari prank, abavandi. Oscar, reka nkubwire, niwongera kuzana imikino nk'iyi ngiyi. Sha, njye Sinshaka no kubyumva. Muramubabare. Njye ndagiye man kabisa. Tugende mbandikire, ndabandikira ngewe Ubwo rwose. nibiba ngombwa tuzayisohora ino video, nibitaba ngombwa tuzayireka. Ntabwo zamanje, urakoze kudutabara. Uzi ko yaba biri sérieux, atari n'ama prank, uriya mukobwa ari kutwica. Ubu se urabona njye na Ivona twari gukora iki? Akigukubise. Uzi ibibaraga yari afite wowe? Uzi inkoni? Irebe ngo urugendo yo kwica inzoka neza yinkubise, ndumva itako ndimo rirajegera. Basi urakoze. Cyane, mwihangane. Kandi Basi. rero abantu mwari mudukurikiye, ntabwo tubizi neza niba ino video izasohoka. Kandi yasohotse, ubwo uri kubivuga babakurikiye. Man, nazubaye usuka nkubise igiti nkumva. Inkoni zamucyanganyikishije. Nyine mwakoze, ariko namwe banza mwamufashije kubitegura bino bintu. Bari babyishimiye. Guys, Abantu bye. mwabyenjoyinze bari Zababwiraga ngo ni prank bakanga kumva. kumva. Bye. Umva, ni iya Benita pe. Njyewe ngira cano akareka nigira cano munyarwanda, cyakoze niya Ivona. Ariko muzi ko ndi gukina nawe. Bazivona. Ivo icano ni hano. Isisi ya Beni wabyemeye. Ivo icano ni iyawe. Beni, icano ni No. hano. Ni iya Beni. Kandi muzi ko ndi gukina. Se Ivo, vugisha ukuri. Se we wavugishije ukuri, ntabwo ari Yemeye iyawe. kubahuragura murambwira. Se Oscar, uri sérieux? Seriously, niba mutayimbwira ndabahundagura, kandi ndi sérieux. Ivo jye Oscar, ni ukuri kwibona. Urambwira icano ari yande. Ni iya Ivona man. Ivo Beni icano. nta kuntu man Ubikwiye wangambanira. ndaryama hano. Basi nangira Ivo. Ntabwo ndi gukina, ntabwo ndi gukina man, byanyabyo ubikina kandi ndaguhura. Yuwi, Oscar we, ako Oscar, uzi ko turi Mubitse mu bitugu n'ugure. Oscar, wowe ni umuntu w'umukobwa. Ryama. Wanjye, wanjye. Kutambwira. Man, uzi ko hariho cameraman bari Ibyo se kudufasha. birandeba.